bavandimwe uramutima za Nyagasani Kristo Yesu akuzwe. Ubushize twaganiriye ku gice cya mbere cy'ubutumwa umubyeyi Bikira Mariya duhaye amunyujije kuri Nataliya Mukamazimpaka. Uretse tugiye kuganira ku gice cya kabiri, nagira mbere yuko tugitangira tumusabe azadufashe kubwumva, kuko n'icyo gihe yabuduhaga ntitwabwumvise, ariko ubu ndakeka ko twabwumva kuko hari ibimenyetso bigaragaza ibyo yavugaga. Bikaba rero byaduha kwitegura neza no gukora icyo adusaba kugira ngo ibyo yashaka kuturinda tumufashe kubyirinda, ko ijuru riba rishaka gukorana na muntu. Ku izina ry'Imana Data na Mwana na Roho Mutagatifu, amina. Mubyeyi wacu Bikira Mariya, ndagushimira ko waje kutugira inama, kutuburira, kutubwira uko dukwiriye kwitwara kugira ngo dushobore gutsinda akaga watubwiraga ko kagiye kugwirira isi. Icyo gihe rero ntitwabyumvise, ariko ndagusanga uze hafi yacu bidusubiremo binyujije muri Roho Mutagatifu, muri roho zacu, kugira ngo tubyumve tubisobanukirwe kandi dusabire n'imbaraga zo gukora ibyo dusaba. Ndakuramutsa Mariya wuje ine muhorana n'Imana, wahebuje abagore bose umugisha na Yezu umwana wabyara asingizwa. Mariya mutagatifu umubyeyi w'Imana, urajya udusabira tw'abanyabyaha kuri ubu n'igihe tuzapfira. Amina. Ku izina ry'Imana Data na Mwana na Roho Mutagatifu, amina. Bavandimwe rero, tugiye gukomeza tureba ibonekerwa ryabaye ku itariki 4 z'ukwezi kwa 9 mu mwaka w'1982, ryabereye hanze kuri podiyumu. Nataliya aratubwira ati yanyigishije indirimbo, kubera yuko ntazi kuririmba ndayisoma mu magambo, wenda bazi kuririmba bazayiririmba. Inyikirizo iravuga ngo Mana yandemye unyitaho iteka, tuzabana iteka mu bwami. Igitero cya mbere kikavuga ngo mubyeyi w'Imana n'uwacu tuzabana iteka mu bwami, bakabisubiramo kabiri inshuro ebyiri. Icya kabiri kikavuga ngo mwese mujye muza munsanga, nijye nzira nziza ya Yezu, nabyo bakabisubiramo inshuro ebyiri. Icya gatatu kikavuga ngo unyambaza wese arishima, tuzabana iteka mu bwami, nabyo bakabisubiramo inshuro ebyiri. Hanyuma Nataliya agakomeza atubwira urugendo mayobera yagiranye na Bikira Mariya. Nataliya arakomeza agira ati anyereka indabo zinyuranye. Indabo za mbere zari nziza, indabo za mbere zari nziza, indabo za kabiri zari indabo zirabye, ni ukuvuga indabo zapfanye, wenda kuri aba bakiri bato ntibabyumva, wumva gufana sinzi n'ibindi bakoresha. Indabo zarabye zisa mbese nk'izakubiswe n'izuba zikaraba. Indabo za gatatu zari zumiranye, zumye rwose. Nuko Bikira Mariya aramubwira ati uko wabonye ziriya ndabo nziza n'imbi, n'abantu bo ku isi hariho abeza n'ababi. Akomeza amubwira ati impamvu nkunda kwerekana indabo ni uko igihe cyose zihora zikeneye ko zasukwa, nuko igihe cyose zihora zikenewe ko zasukwaho amazi kugira ngo zituma. N'abantu nicyo kimwe, kugira ngo batamera nabi kuri roho bagomba guhora basenga, bahabwa amasakaramentu kandi bakarangwa n'ibikorwa byiza. Indabo ni abantu. Hano arabisubiramo ko indabo ni abantu, yamwerekaga indabo ariko ni abantu yabaga amwereka. Nataliya agakomeza atubwira ati yanyeretse inzu ebyiri, inini yitwa iyegeranya ry'abatatanye, into ikitwa ububabare bwa Bikira Mariya. Nataliya agakomeza agira ati yanyeretse ibihanga by'abantu n'imisozi imeranye nabi. Bikira Mariya aramubwira ati isi imeze nabi, isi yarigometse. Agakomeza amubwira ati ibitangaza mpora mbakorera ari iby'imvura n'inyenyeri. Aho ntacyo yakomeje. Ku itariki 15 z'ukwa 9 mwaka w'1982, Nataliya aratubwira ati yanditse mu dukubo ngo ububabare bwa Bikira Mariya. Akatubwira ko Bikira Mariya yamubwiye ati abafite imibabaro ni benshi, usibye ko batamenya kuyitagatifurizamo ngo bayiduturane ibyishimo, cyangwa ngo bashobore
kwifatanya n'umwana wanjye ku musaraba. Agakomeza amubwira ati icyo ngusabye ujye ubabwira ibyo nkubwiye kandi uvuge woroheje nk'uko nkubwira noroheje, ubasobanurire, ushaka kumva azumva. Ahantu ngira ngo abagize amahirwe yo kubona uko Nataliya avuga, nanjye nibwiraga yuko ariyo mivugire ye, ariko murumva ko ariko Bikira Mariya yamutegetse. Kambisubiremo ngo icyo ngusabye ujye ubabwira ibyo nakubwiye kandi uvuge woroheje nk'uko nkubwira noroheje, uvuge woroheje nk'uko nkubwira noroheje, ubasobanurire, ushaka kumva azumva. Agakomeza amubwira ati navuze ko nigaragaza uko nshaka n'igihe nshaka. Agakomeza nanone amubwira ati uwo mpubutumwa wese ntawe uzamuyoberwa kuko agendera mu kuri igihe cyose kandi ahora mu gushaka kwanjye. Avuga ati uwo mpubutumwa ntawe uzamuyoberwa kuko agendera mu kuri igihe cyose kandi agahora mu gushaka kwanjye. Uwo ni Bikira Mariya ubwira Nataliya. Ahangaha ndatekereza ko impamvu hari abantu benshi nyine bavuga ko babonekerwa kugira ngo dusobanukirwe uwo yahaye ubutumwa uko aba ameze. Agakomeza amubwira ati ukwiyoroshya ni ukumenya ko Imana iri hejuru yacu idusumba, tugahora mu gushaka kwayo. Mu gihe twicuza ibyaha dukora, dusenga, duhabwa amasakaramentu yose, tuba dufite ubwiyoroshye ku Mana. Ukwicisha bugufi ni ibikorwa byiza bigaragarira bagenzi bacu. Twemera gufasha imbabare, kumenya ko umuntu ari nk'undi, kugira urukundo, tubana kivandimwe nta kwigira icyigenge, umukene tukamufasha, twese tukamenya ko turi ab'Imana. Tugomba kubahana ntawe usuzugura no kuba umeze neza ku mutima, hari urukundo rw'Imana na bagenzi bawe. Ukwiyoroshya naragenda dusobanurira ibyo bintu ni ukumenya ko Imana iri hejuru yacu idusumba, tugahora mu gushaka kwayo. Mu gihe twicuza ibyaha dukora, dusenga, duhabwa amasakaramentu yose, tuba dufite ubwiyoroshye ku Mana. Ukwicisha bugufi ni ibikorwa byiza bigaragarira bagenzi bacu. Twemera gufasha imbabare, kumenya ko umuntu ari nk'undi, tugira urukundo, tubana kivandimwe nta wigira icyigenge, umukene tukamufasha, twese tukamenya ko turi ab'Imana. Tugomba kubahana ntawe usuzugura, tugomba kubahana ntawe usuzugura. No kuba umeze neza ku mutima, hari urukundo rw'Imana na bagenzi bawe. Igitangaje aha hantu nkurikije uko ndimo mbisoma, nuko aha hantu nawe yishyiramo, kuko arakoresha tu, bivuga ko nawe arimo nk'umubyeyi wacu. Nyine ntabwo umubyeyi atandukana n'abana be, hano arakoresha tu kandi niwe uvuga. Nagira ngo aho hantu muhazirikane. Ubutumwa yatanze ku itariki 9 z'ukwa 10 1982. Uwanjye wese ntabwo nzamwihakana, unyemera akanyambaza igihe cyose, akangira umubyeyi we, azansanga antakira ngo mutabare. Icyo gihe azaba ari umwana wanjye iminsi yose, tugomba kuba turi kumwe. Nanone akomeza abwira Nataliya, ubwo wenda sinzi ibyo yaramubajije, ujye ntabwo ndya, abo mu ijuru nta biryo bakenera usibye kunyurwa n'ibyishimo. Ku itariki 30 z'ukwa 10 1982, hanze n'ubundi kuri podium, Nataliya atubwira ati nagiranye nawe urugendo mayobera rwa kabiri. Nuvuga ngo urugendo mayobera yabaga yatwawe nyine akagenda, we umubiri uraho ariko we yagiye. Nirwo rugendo mayobera. Aramubwira ati ubu ndakwereka ibice 4 by'abantu, ariko cyane cyane 3 bya nyuma nibyo nibandaho cyane. Igice cya mbere ni icy'abamarayika 7, aho baba ni mu isangano
basingiza Imana kandi batabara abantu. Abatumva mu isangano ni nk'ahantu amayira ahurira, ngo ndatekereza ari mu isangano ry'ijuru n'isi aho bihurira, kuko yaravuze ngo ni mu isangano, basingiza Imana kandi bagatabara abantu. Igice cya kabiri ni icy'abatoni. Natali yaravuga ati nabonaga abantu benshi bambaye imyenda yera, aho baba ni mu isenderezwa ry'ibyishimo. Igice cya kabiri cy'abatoni, bari benshi bambaye imyenda yera, aho baba ni mu isenderezwa ry'ibyishimo. Igice cya gatatu ni icy'intarambirwa, abantu benshi bambaye imyenda ivangavanze, aho baba ni mu isesengurwa. Nyine nahasesengurirwa ibyo bakoze, ugenekereje ngiye ku bwanjye simbizi ibyo ngiye kuvuga n'ibyanjye, ariko nahita muri purigatori, ko nyine ni mu isesengurwa. Ibyo ariko n'ibyanjye ntabwo byanditse hano, handitse ko ari mu isesengurwa. Igice cya kane ni icy'intabwirwa, ni abantu bababaye cyane bambaye imyenda y'imikara, aho baba ni mu ihaniro. Imyenda y'imikara ni imyenda yirabura, imikara ubanza bitagikoreshwa cyane, ni imyenda yirabura. Ngo aho baba, icyo gice cya kane ni intabwirwa, ni abantu bababaye cyane bambaye imyenda y'imikara, aho baba ni mu ihaniro. Urumva vuze mu ihaniro, ibyo ngiye kuvuga ariko nibyo niyongereraho, mu ihaniro nahita nyine mu muriro w'iteka. Agakomeza amubwira ati jya ukora icyo nkubwiye, kuko ntabwo uruhira ubusa. Ayo magambo namwe murayumva muyagira yanyu. Jya ukora icyo nkubwiye, kuko ntabwo uruhira ubusa. Hahirwa uwo uramburiraho iyi Bibiliya, agasukwaho amazi y'umugisha, akavugirwaho amagambo, agahabwa umugisha nk'uko azaba, kuko azaba akijijwe ubumuga bwe. Umugisha wo gukiza ni ubwa mbere wari ubaye ku itariki 17 z'ukwa 11 1982. Izina ry'agashaperi gato kari muri kuva y'ababikira yagasabye ku itariki 29 z'ukwa 10 1982, kitwa Igaruriro. Ku itariki 22 z'ukwa 11 1982, ibonekerwa ryabereye muri chapelle. Bikira Mariya aramubwira ati uyu munsi urahura n'urusamagwe mu ishyamba aho usengera. Ni ikigeragezo, usenge cyane kugira ngo utazatsindwa. Aramubwira ati ihatire gusabira isi, wubahiriza ibyo ngusaba. Ku itariki 27 z'ukwa 11 1982, hanze kuri podium, Bikira Mariya aramubwira ati icyo mbagayira nuko mudasenga ngo muhagurukire gushakashaka Imana. Arongera aramubwira ati kenshi ni umubiri ubabeshya, mukawusiga, mukawunogereza, ukabatera kugwa. Arongera aramubwira ati wabasobanuriye neza ko roho ibaho mu bundi buzima, yaba yarakoze neza ikishima, yaba yarakoze nabi ikababara. Arongera aramubwira ati ntawubura umwanya wo gusenga, habura ugushaka k'umutima. Ndabisubiramo, Bikira Mariya yabwiye Nataliya, natwe atubwira ngo ntawubura umwanya wo gusenga, habura ugushaka k'umutima. Ku itariki 22 z'ukwa 12 1982, hanze kuri podium, Bikira Mariya abwira Nataliya kuki musaba nabi mutegeka kandi murambirwa vuba. Umva nitwe yabwiraga ariko abinyujije kuri Nataliya. Kuki musaba nabi mutegeka kandi murambirwa vuba. Mujye mudusaba ibyo mushaka, ariko ntimukadusabe mudutegeka, ahubwo mujye mwiyoroshya, mwicishe bugufi, mugire ukwihangana gukomeye, kuko twe dutanga icyo dushaka no ku buryo dushatse n'igihe dushakiye. Ahantu ndabisubiramo, aravuga ati mujye mudusaba ibyo mushaka, ariko ntimukadusabe mudutegeka, ahubwo mujye mwiyoroshya, mwicishe bugufi, mugire ukwihangana gukomeye, kuko twe dutanga icyo dushaka no ku buryo dushatse n'igihe dushakiye. Nataliya agakomeza avuga ati yanyeretse ibitare
ni ukuvuga ibibuye binini cyane, ibitare n'ibibuye binini cyane. Ni ukuvuga ko nta muntu n'umwe wo ku isi washobora kubumbira hamwe abantu bose mu muryango umwe w'Imana cyangwa mu bikorwa byiza by'Imana usibye Imana yonyine. N'ibyo bitare ntawe ufite ububasha bwo kubihinduramo urutare rumwe uretse Imana. Bikira Mariya akomeza abwira Nataliya ati, amazi, unkunda, unyambaza, usenga Imana, watwiyeguriye rwose, waba yashize inyota akamererwa neza kuri roho ye. Ihabwa buri munsi ibintu by'ikirenga bidukomokaho. Nk'uko umubiri wawe ukenera amazi kugira ngo ubashe kumererwa neza, iyo umaze kuyanywa inyota irashira ukumva ntacyo ubuze, ukumva unezerewe. Mugomba rero gukiza roho yanyu muyiha amazi aduturutseho kugira ngo imererwe neza, nk'uko mubigenzereza imibiri yanyu. Agakomeza amubwira ati, ibara ryera n'ubururu ni imyenda yanjye. Bikira Mariya bivuga ati, ibara ryera n'ubururu ni imyenda yanjye. Bivuga ko ndi utasamanywe icyaha kandi umuziranenge. Ni ukuvuga ngo ibara ryera n'ubururu niyo myenda ye, bivuga ko ari utasamanywe icyaha kandi akaba umuziranenge. Agakomeza amubwira ati, nimwitonde kandi mube maso kugira ngo mutazayoba. Ndagira ngo ngisubiremo kubera ibihe turimo. Nimwitonde kandi mube maso kugira ngo mutazayoba. Bivuga ko yabonaga ko hazabaho ubuyobe. Ku itariki 12 z'ukwa mbere 1983 yari aniveriseri ya mbere y'amabonekerwa hanze kuri podium. Bikira Mariya abwira Nataliya ati, nimube maso kugira ngo mutayoba, ubu hariho abitwaza izina, ariko ntimuhangayike imitima, kuko ibiri kumwe nanjye bizigaragaza, n'ibitari kumwe nanjye nabyo bizigaragaza. Ndagira ngo twasubiremo tubyumve. Aravuga ati, nimube maso kugira ngo mutayoba, ubu hariho abitwaza izina. Nongeyeho ibyanjye wenda naravuga ngo ni izina rya Yezu cyangwa irya Bikira Mariya, ko ntiyavuze iryo ari ryo cyangwa iry'Imana. Ariko ntimuhagarike umutima, kuko ibiri kumwe nanjye bizigaragaza, n'ibitari kumwe nanjye nabyo bizigaragaza. Mujye mubabwira ko mutari abapfumu. Ubwo ndakeka nababazaga ibizababaho ibiki. Bikira Mariya aramusubiza ati, nimujye mubabwira ko mutari abapfumu. Hano washaka yakumva icyo Bikira Mariya yashaka kuvuga hariya hejuru. Arongera aramubwira ati, mwana wanjye nkunda, umurimo wo gusenga urasuzuguritse mu maso y'abantu, ariko ufite agaciro gakomeye mu maso y'Imana. Arongera aramubwira ati, ahari umwanda jya uhashyira isuku, ahari urwango uhashyira urukundo. Ndabisubiramo. Ahari umwanda jya uhashyira isuku, ahari urwango uhashyira urukundo. Icyo mugenda mwumva nanjye numva nuko nyine Bikira Mariya atavuga amagambo menshi, ariko akavuga ijambo rimwe ribumbye ibintu byinshi cyane. Ku itariki 22 z'ukwa mbere 1983 hanze n'ubundi kuri podium, aramubwira ati, kubonana natwe si uguhura n'ibyishimo by'umubiri, ahubwo ni ibya roho. Nabyo ndabisubiramo. Kubonana natwe ni ukuvuga kubonana n'ab'ijuru. Si uguhura n'ibyishimo by'umubiri, ahubwo ni ibya roho. Kuki mwinubira umusaraba? Icyo ni ikibazo tubaza. Kuki mwinubira umusaraba? Urabona hari aho uhuriye n'uwa Yezu. Arambaza nawe akakubaza ati, umusaraba ufite urabona hari aho uhuriye n'uwa Yezu? Agakomeza amubwira ati, inzira y'umusaraba, inzira y'ububabare, inzira y'umusaraba, inzira y'ububabare. Agakomeza amubwira ati, gusenga, gutanga. Akongera ati, kwambaza, gutabaza. Ubwumva arumva. Genda soma gusa, ubundi Roho Mutagatifu arajya bikumvisha. Agakomeza amubwira ati, amasengesho n'amasakaramentu ni ishingiro rya byose.
jya ukunda kuzirikana ububabare bwa Yesu. Uzemera imibabaro ye yose azagira ibyishimo bidashira. Agakomeza amubwira ati, isi imeze nabi, isi yarigometse, amategeko y'umwana wanjye isi yayahinduye amagambo yayo bwite. Nataliya agakomeza amubaza ati, agakomeza atubwira ati, Bikira Mariya yanyeretse ibintu bibabaje. Umva yarabanje aramubwira ati, isi imeze nabi, isi yarigometse, amategeko y'umwana wanjye isi yayahinduye amagambo yayo bwite. Bikira Mariya yanyeretse ibintu bibabaje. Uwo ni Nataliya wivuga. Aramubwira ati, reba uriya muvu w'amaraso utemba. Arongera aramubwira ati, isi ni abantu. Arongera aramubwira ati, nimusabe muzahabwa. Ndumva ku gice cya kabiri twaba tugarukiye aho, tukazakomeza n'igice cya gatatu ko harimo ibice byinshi. Tuzagera aho byose, tuzageza igihe tubirangiza, ariko buri wese atekereza ko uyu munsi ari we Bikira Mariya abwira. Ntabwo abwira Nataliya. Nataliya yari mikoro kugira ngo twumve. Nataliya ni mikoro, ni twebwe tubwirwa. Unareba ese ibyo yatubwiye, wenda hari ababyumvise ubwa mbere, ariko hari n'ababyumvise kenshi nkanjye mbyumvise kenshi kuko nibonekerwa narijyagamo. Ubwo nzabazwa byinshi cyangwa nzakubitwa nyinshi. Buri wese rero yirebere avuga ati, nkwiriye gukora iki kugira ngo ndebe ko nafasha umubyeyi Bikira Mariya kurokora isi, kuko aratubwira ko isi ari abantu. Dusoze rero tumusaba inema zo kubyumva no kubishyira mu bikorwa. Ku izina ry'Imana Data na Mwana na Roho Mutagatifu, amina. Umubyeyi wacu Bikira Mariya waje kutuburira ntitwakumva, amahano aratugwira kandi n'ubu akaba agikomeza kugwa. Dore noneho twagwiriwe na coronavirus, wenda hari n'ibindi ntabwo twabimenya, ariko turagusaba inema yo kugira ngo twumve kandi dusobanukirwe ibyo tubwira. Twagusaba n'imbaraga zo kubishyira mu bikorwa n'ububasha bwo kurwanya ibigeragezo, kugira ngo tugufashe gukura isi mu rwobo. Ndakuramutsa Mariya, wujine muhorana n'Imana, wahebuje abagore bose umugisha, na Yezu umwana wabyara asingizwa. Mariya mutagatifu umubyeyi w'Imana, urajya udusabira tw'abanyabyaha kuri ubu n'igihe tuzapfira. Amina. Ku izina ry'Imana Data na Mwana na Roho Mutagatifu. Amina. Mugire amahoro ya Kristo.